yari yarubatse yaramazeyo uri ya rukuta rw'inzu yari yaramazeyo hano hari mihate ya kera ya gakondo y'imiyenzi none uru rukuta narwo yaze kurwubaka irigare binyuranyije n'amategeko rwakangaka akanako ntikarimo none ureba icyo yaje yiyongeraho kuva kuri rukuta kugera hano ahantu hose kutambika gutya naka katarimo niyo hari watu kugenda akagonga hari yatwatangiriye hanyuma hari harimo harimo inzu hari ya imbere zubatse buri hasa byo bikurikije amategeko cyangwa zi ashaka kwaguriramo n'izindi zose nubundi bamuhagaritse arimo kubaka inzu z'abapangayi nkiri yiri hariya nayo yayubatse azubaka kuri weekend yatakoze nabandi bayobozi batakoze ariko kubera baba biziranyeho ni ku Kanombe bagenda bakorana nabo bahohotera abaturage nibwo buryo babahohoteramo nibi kubyubaka nta byangombwa yabagafite niyo mpamvu urabizi neza se ndabizi neza kuko iyi si plaque d'astrali zemewe mu mujyi ibyangombwa umujyi w'umurwa mukuru mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali si ukububaka inyubako yo mujyi wa Kigali biba bafite mapapuro na mapu n'icyapa hariya ibyo ntitwigeze tubibonaho narimo urumva ko ibi cyo nakwemeza ko mbizi neza ikindi urumva nimba bari babifiteye ububasha ibihumbi ijana yahaye umuhesha w'inkiko amugire muri izi diru zose azane ba meya umeya wa kareka Kicukiro n'uwo gitifu umurenge n'uwakagari bayari by'iki ibyo bihumbi ijana ya byavanse yahayeho umuhesha w'inkiko byari by'iki kandi yamwemereye ibihumbi 300 kw'ibindi ibihumbi 200 azabimuha ari uko diru yarangiye ubwo urumva nibi bari barimo bakina ubwo ni muri urwo rwego urumva hanyuma barafi iki gipangu yubatse hano ni ukuvuga ngo hariho metero zingaho ugereranyije n'ahari wawe ni ukuvuga kuva hano igipangu aho giherereye hano kutera gutya ni metero ebyiri n'igice kusubira iriya aho yagarukirise wanyu ariko hano biragaragara ko harimo akayira iyi nzira niyo izamo gute iyi nzira ibyo ntabwo birimo kuko iyo yari iri igarukira iri ya ruguru ahubwo bashaka guprofita ahantu inzira yanjye baba ariyo bagabanya batware none hano aho bitangirira uva kuri iyi nzira kagaragara ko kahari ariko uko wigira iriya hirya kagenda kaburiramo ni moto ntishobora kuhanyura n'umuntu kandi nibi ngibi nabyo urumva ko babikoze kinyume cya sheria nta n'imyanzuro y'abunzi bafite ngo wenda niyo bari barimo bashira mu bikorwa yarasimbutse ajya mu nkiko kwa Ndahigwa Felix aramutekinikira ibyo tutazaho byaturutse turamusaba azana imyanzuro y'abunzi nimba koko byaranyuze mu nkiko kuko urukiko ntirwakwakira umuntu adafite imyanzuro y'abunzi hanyuma yizane tuhite tumenya ko koko yanyuze mu bunzi mu gihe atayifite yemereye meya ku karere ka Kicukiro ko atayifite n'umuvunyi mukuru w'igihugu yaramubaza avuga ko atayifite na RIB yo ku murenge wa Nyarugunga yayibwiye ko atabifite na polisi ya Nyarugunga yayibwiye ko atabifite na polisi iriya ya Remera Metropolitan Police aho nashimutirwaga barampamagaye nawe yagiye bampamagarayo ngo yabagezezeho ibipapuro ibyo byo mu nkiko ndabwira abanza bazanira ibyo mu bunzi hanyuma tusuzume n'ibyo byo mu rukiko na imba nabyo byuzuza ubuziranenge babimutumye yagiye umuti wa mperezayo ahita ajya ka Kicukiro kuzana meya wa kare ka Kicukiro kubera ari mushasha atazi byari byo none na ba gitifu b'umurenge n'abakagari bino barambindikiranya n'abapolisi bino no kumuhesha w'inkiko we twashe kumenya ko yamuhaye ibihumbi 300 yamuhaye avansi ibihumbi 100 amusigaramo 200 n'inyandiko y'ayo masezerano ndayifite ahubwo meya wa kare ka Kicukiro nibyo turi gukora iperereza yaba yaramuhaye angahe abapolisi yabahaye angahe abadasi yabahaye angahe aho niho ruzingiye kadutambika none ukomeza ugenda utwereka ukuntu bimeze yego urumva rero aho bahubatse urwo rukuta polisi zibahagarariye zibahagarikiye na gitifu
w'akarere ka Kicukiro ubwo ni meya w'akarere ka Kicukiro na gitifu umurenge wa Nyarugunga na gitifu w'akagari ka Kamashashi birumvikana ubwo badaso bari bahari ibyo byose nge kera bitangira nanze gutanga ruswa bansabye amafaranga nanga kuyatanga barambwira ngo bizangora mu nzego zibanze ibizi rero nizo ngaruka nahuye nazo nabonganye nazo zo kudatanga ruswa umucamanza ndahigwa Felix yansabye miliyoni 3 ndazimwangira kuzimwa arambwira ngo bizandushe ubwo niyo mpamvu nanjye ndi kuri aka gasozi Kirimanjaro na Karisimbi ndi kukambuka bindusha ariko niho ruzingiye nge nzakubita ruswa n'icyana cya ruswa na cyuzukuru cyayo birumvikana na gakondo ya ruswa bari baramenyereye gutanga no kwakira n'uburiganya bwabo nk'umuyobozi nyamuyobozi perezida nyaperezida nicyo cyampagurukije nandika igitabo cy'impamvu nziza nyinshi 200 nze nkubite izo ruswa n'ibibwana bya ruswa birumvikana n'uburiganya kandi corruption nigisha abaturage bazareke kuyiteranya na bribation urumva bribation niyo ruswa corruption n'uburiganya ubwo urumva rero impamvu babiriganyiriza amaho hagati nuko bayobeza abaturage mu burezi babaha uburere butuzuye butuzuze n'ubuziranenge kugira ngo bazabone uko barira abaturage mu mibare niyo mpamvu mwarimu mpuzamahanga nahasesekaye urumva hano rero niho byagabaniraga urumva nimba ikigitse yaragitwaye kugira ngo yagurire ikibanza cye mu nzira yanjye none ashiremo inzu z'abapangayi kandi bitari mu gishushanyo mbonera cy'umujyi wa Kigali ibi ntibyemewe ubwabo nimba meya w'umujyi wa Kigali n'abayobozi ba ministeri zose z'igihugu leta ibibona bino bintu TV y'abanyamakuru mpuzamahanga yahasesekaye umubavu TV online na no ku mashusho yafashe hasi no hejuru no ku majwi buno butumwa mu kanya gato kubera umurabyo wihutisha isi yabaye umudugudu kandi ifite ikoranabuhanga ni umurabyo ndabarahiye hano ni kwa perezida wa Ruda niyo mpamvu nababwiye ko n'indege zinyura hejuru y'urugo rwanjye mwazibonye ngizere yaziraje wagira ngo igiye no kugwa hejuru y'inzu yo kwa perezida mwabonye ni Katari Katari nabo bazatwumva ko twababona gusibye kutumva birumvikana birumvikana iri niryo koranabuhanga twasabye rizateza imbere u Rwanda kuko banyamakuru n'abarimu mpuzamahanga biyizira kuri tere n'indege zahanyura bakazibona na za gari ya moshi nizihanyura tuzihanyuze bazazibona amato bazayabona adasanzwe imipaka tuhubaka imijyi kazi cyane ibibazo by'abaturage tubikemure byose tubikure mu nzira buri muturage ajya agira umuhanda ugiwe agira amazi agira amashanyarazi none agire n'umutekano noneho buri kimwe cyose kibe kiri tayari kiri boji tuze dutseho akarengane k'ibihekane ku banyarwanda bakorewe nkuko rero twabibabwiye n'ubundi mu minsi yashize ashize nk'ibyumweru 2 tubibabwira twari twaje barimo bubaka ahangaha ngira ngo twe twavuze yuko ahantu bahubatse ariko urubanza rwayo ruri mu bujurire bikagaragara ko bakurikije ng'imyanzuro y'urukiko rwa mbere yari imyanzuro urukiko rwa mbere rwabahaye ariyo bashingiye ngo bubaka ahanga nkuko rero mubibona nibyo barafindara arimo atwereka uburyo hano hasan hahubatse hasa nkaha hakiri hashyashya cyane nkuko abantu bayibona haraho bari barubatse barasiga mugira ngo mu kiganiro twagiranye ubushize barafinda rira tubwiye ko ahangaha hari hasenywe no nuko ubuyobozi bwari bwavuze ngo nibaye baretse kubaka ahangaha hanyuma nyuma yaho rero nibwo bivugwa ko niko barafinda tubwira ko batanze amafaranga kugira ngo iyi myanzuro ishyirwe mu bikorwa bakaha umuhesha w'inkiko twaje gukurikirana rero tunasanga umuhesha w'inkiko atemerewe guhabwa amafaranga n'uwagiye kurangiriza urubanza ahubwo ayahabwa n'uwo watsinzwe urubanza nkuko rero imyanzuro ya mbere y'urukiko barafinda yajuririye yabigaragazaga yagaragazaga ko barafinda yatsinzwe mu rubanza rwa mbere bivuze ngo amafaranga agomba gutanga barafinda iyo kugira ngo uru rubanza rushyirwe mu bikorwa ariko barafinda we agaragaza ko uru rubanza yari yarujuririye kandi ni nako kuko mu mpapuro dufitiye kopi umubavu TV online ufitiye kopi ugaragaza ko
barafinda yajuriye ndetse yabashe no kugira mu zindi nzego zitandukanye ngira ngo ni ibintu byatangiye hafi muri 2013 na 11 hirya yaho ho byari byaratangiye mu nzego zibanze niho batugwingirije batudendezaho byahereye mu 2000 urumva aho hasize imyaka 11-12 nibwo nanone tubonye batabidukemura tutangira kwitabaza inzego zo hejuru urumva mu nzego zo hejuru twageze no kwa perezida wa Repubulika nkuko tubabwira ko indege zinyura kwa perezida wa Ruda Air Rwanda nayo murayibona iriya ya Katari iyi ni Air Rwanda urumva hano ni mu birindiro by'abaruda headquarters hafi y'ikibuga cy'indege mpuzamahanga cy'i Kigali indege zinyura hejuru y'urugo rwacu hano rero niho baturenganyirize birumvikana badushyira mu mfunganwa aha mubona hasiga naho twiyatsindiye uyu nguyu uyu yari yarubatse yaragejeje hano ahuza n'uyu musoni uyu yari nyanzira rewo nira yarubatse mu musarani hano yubatse mu musarani hano nyanzira rewo nira musarani meya wa karere ka Kicukiro Paul Jules Ndamaze je ashinga komisiyo yo kuza kuwusenya niyo yawusenye bawe aratsindwa none bisubizwe inyuma aho isambuye yagarukiraga none uyu musoni we basanga yatanze ikirego mu buryo bwo kukitarutse akakigeza mu rukiko n'uwo meya Paul Jules Ndamaze atarigeze amenya iby'urwo rubanza kuko zibanza kunyuzwa mu zibanze urumva rero baravuga kubera biri mu rukiko bazagaruka abazazana imyanzuro kuko ntibashobora kumwemerera kumwakira atabanze kunyura mu nzego zibanze icyo ni kimwe cya kabiri twagiye no mu rukiko rwisumbuye kugira ngo turebe koko nimba yaradafite imyanzuro y'abunzi b'inzego zibanze tujya mu rukiko rwisumbuye Nyamirambo tukizuririra online tukunde tukinyuzo online none tugende twake dossier d'inventoire di dossier iyo ni igaragaza urutonde rwa buri kintu umuntu yatanze mu rukiko rwibanze none rukenewe mu rwisumbuye rurazihamagaza impapuro zatu bigezeyo banyemerera ko Musoni Augustin atatanze imyanzuro y'abunzi birumvikana kubera icya tinya kuyigaragaza kucya tinya kuyereka rubanda na Repubulika y'u Rwanda bagira ubutegetsi bwabo bo barahohotera rubanda bo ntibahanwe none aho bigeze ahangaha biragaragara ko yarangije kuhatwara igisigaye urumva ari iki kuko ntekereza ko ubu ngubu wakabaye uri kujya mu nkiko noneho no kujurira n'iki byose ugakurikirana ukareba uburi gukora iki kugira ngo birangire urakomeza kubivuga mu itangazamakuru gusa cyangwa hari ikindi kintu ugiye gukora oya perezida nyaperezida ntabwo urega ari we waregera icyo ni ikimenyetso n'abafatiye nimba naravuye ku rwego rw'ibanze nkagera kwa perezida wa Repubulika nkaba mfite n'inyandiko iriho Office of the President of the Republic of Rwanda bakaba ataragize imbaraga n'ubushake bwo kugikemura reka twe dusesekare muri perezidansi ibifitanye n'ikingiki cyacu mu gihugu hose mu Rwanda turaze tubikemure banyarwanda kazi muhumure ababasenyeye amazu turaze tuyabubakire tubasubiza amazu yanyu n'uburenganzira bwanyu abanyaguzwe ibibanza turaze tubibasubize mpaka tubishakire no mu kirere kuva hasi kugera ku kwezi birumvika twe tuze gukemura ibibazo tutitaye kuri bagenzi bacu tugiye gusimbura bakora ihererekanya bubasha ry'amahoro cyangwa ritari ry'amahoro ariko twe tuzabikemura ibyo bibazo kandi nabo bazabyakira neza kandi bazabishima neza bazabona ko turi abakiranutsi tuze gukiranura abavandimwe turaramye twe ntituzarya ruswa ntituzaba bariganya birumvika turi abanyapolitike beza b'amahoro bafite impamvu nziza nyinshi 200 zakemura ibibazo byugarije u Rwanda dufite impamvu nziza nyinshi 200 byakemura ibibazo byugarije Afrika yose n'imipaka irimo muri izo ngorane tubikuremo n'impamvu nziza nyinshi 2020 byakemura ibibazo byugarije isi urumva abanyapolitike beza baruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafatiranga mu nabwo twabutoze gukora ibyo baziganibyo kuko inyoni nkuru yitoza intoya kuguruka kugira ngo nayo iziganibyo n'intoya ikigana inkuru kuguruka
birumvikana ubwo muhire uko hano mubavu TV online mwabonye Musoni ubwe nkuru yatangiraga ari kumwe n'abantu namuhesha w'inkiko babonye kamera za umubavu TV barahunga bahungaga iki basiga bari batangiye kucukura fondasiyo no kunagama amabuye vuba vuba ahiga hafi umudugudu wose kuza kubaka kantu nkaka tekereza amafaranga yagiye amena kuri aka kantu za ruswa ibiki byose ibyo byose yubaka ibintu bitanemewe ibe turashaka icyambere kondisiyo ya mbere mu bisabwa azana ishusho mbonera y'umujyi wa Kigali wamwemeraga kubaka ibi icyakabiri azana icyemezo cy'akarere ka Kicukiro kamwemereraga kubaka ibintu nk'ibi mu mujyi wa Kigali ibi ntibyemewe ubwabo bishiriyeho imikono ku nyandiko z'inyubako zitemewe vuba na bwangu ya gatatu nibasanga tabifite nibasanga nabifite babisenye ntibyemewe muri pura kadastrale n'inyubako y'umujyi wa Kigali ntibyemewe hano ni hafi y'ikibuga cy'indege izi nyakatsi ntizemewe kandi icyaka kangahekane Perezida wa Republika zanetinga tinga Paul Kagame aharuri inzira ya Perezida Waruda kuko papa ntazaza gusura Perezida Waruda cyangwa ubuyobozi bwa Washington DC London umwami kazi ntazaza mu Rwanda aza kureba kwa Perezida Waruda mu Rwanda hose aje ahirimanga hano ari ushuwa ko azaza kugusura Uya njya shobora kutaza kaza bitewe n'urugizenduko rwamuzanye akareba ibyamuzanye anawakihereje isho bitewe nibyo nabwe yitangaza makuru n'ubuhamya natanze hanyuma bigakora iki bigatuma anawagenda yihereye ijisho akamenya abanyarwanda uburyo barenganya akarengane k'ibihekane bakorewe kuko azanyura hano indege zanyura hano satellite ziwe birumvikana zinganya ubushobozi n'izanjye azabibona na nimba nzaba nitwaye no munza azaba bibona n'iyo nzira satellite zazifotora kuko amafoto n'amavidiyo arabifite birumvikana ubwo Paul Kagame nadakemura ibyo abaruda n'abaruda kazi barazo bahaguruke bakemura ibi bajye no ku mipaka bafungura imipaka abanyarwanda habeho urujya n'uruza imipaka tuyikuremo dukomereze no mu bihugu bya Afurika byose 55 imipaka ivemo Southern Sudan na Northern Sudani ya makimbira na shire abantu bose abanyafrika bature hamwe dushinge leta zunze ubumwe za Afrika kabiri nono Rwanda rubo murwa mukuru wa Afrika Afrika ibe murwa mukuru w'isi hehe neze mpunga abanyazi umutekano z'abashimutaje amagereza tuyasenye dukureho aba bahohoteraga abaturage babafungira amayira ntibizongera kubaho uburyohe bw'ibihekane perezida nyaperezida ndahasesekaye akarengane bagiriwe bakorewe abanyarwanda kababaru bahuye nako mu mateka ndaje nkabakureho imigogoro babikoreje babahetse ndaje nyibakureho iyo mizigo ibaremereye ndaje nyibakureho nyiture hasi hanyuma bavuge urwanda ruribohoye bya nyabyo urwanda rubonye ubwigenge bya nyabyo hanyuma tuvuge katwubake urwatubyaye twese hamwe Hanyuma barafinda ugarutse ku kintu cy'imipaka ubundi kuba bafunga imipaka hari impamvu zigaragara abanyarwanda bajya muri Uganda bagahohoterwa n'ibindi byinshi bagenda bagaragaza biboneka ko bishobora kuba imbogamizi ku gufungura umupaka ngo abanyarwanda bisanzwe muri kiriya gihugu kandi bavuga ngo barahohoterwa kucyo ushyigikiye ko imipaka ifungurwa oya nta munyarwanda uhohotererwayo atari umwana w'umutegetsi nawe wawenda yashobora kuba yarahohoteye ababo hano i Rwanda nawe yagera iriya bakamubaza kubera ikimwe mwaduhohoteye wenda babafungiye amazi n'umuriro wenda babajyanye muri gereza barabafunga kwa gakinya wenda bene wabo barishwe wenda bari intwari abana b'intwari ntibigeze bibukwa n'abadamu b'intwari ntibigeze bibukwa ni ukuvuga ubutwari bwabaye impfabusa bafashwe nk'aho bakomokaga mu miryango y'ibigwari birumvikana ibyo nibyo bapfa abino nibo bafite ikibazo kuko nibo bafunze imipaka amakuru dusoma hirya hino Uganda ntigeze ifunga imipaka n'u Rwanda rwafunze imipaka n'abategetsi bafunze imipaka y'u Rwanda kugira ngo bo bisigireho umupaka wo mu kirere w'indege urazibona indege urujya n'uruza zikomeza gutambuka kandi ku mipaka ku modoka no ku mazi ku mato bafungiye rubanda rwa Giseseka urumva b'inyungu zabo zirakomeje zirakata
batazi za rubanda nizo zahonyorewemo kuba intego yabo ni ukugira ngo abanyarwanda babagira bakene abahanya banya kujya abatindi babashire mu byitiro cya mbere n'icya kabiri cy'ubudehe babakora bababwira muze tubahe akanaka bumve ngo bagiye kubashira ku rutonde kuzabaha ubufasha bategereze n'urwo rutonde bazabibure bababwire tuzabaha supaneti biyandikishe nazo bazibure ni igihe cy'ibipindi ni ukuvuga abantu babayoboreye ku bipindi igihe cy'ibipindi kirarangiye niyo mpamvu twe tuze kuzana ukuri kwa nyako atari ibipindi tuzanye siyo kurase ntabwo tuzakoresha siyo tekinokurase nk'uko byari bimeze cyangwa nk'uko bimeze siyo kurase n'ubuyobozi buturuka ku Uwiteka bugendera mu murongo mwitiyo y'ukuri atari umuyoboro w'ibinyoma wo gutekinika kinyoma kikubitwe hasi gisandare nababwiye bazamanika amaboko yabo hejuru n'amaguru hejuru amabuno yabo bakubite hasi ngo ba bemere icyaha basaba abanyarwanda imbabazi ko babahemukiye hanyuma dukora umuti kuko nabo basabaga abandi basaba imbabazi nibemera icyaha bagasaba imbabazi ko babagabanyiriza ibihano twe nibemera gusa icyaha bakamanika amaboko n'amaguru hejuru amabuno bagakubita hasi ngo ba bakemera icyaha bagasaba abanyarwanda imbabazi tuzabababarira kuko bakoraga ibyo batazi twe turabari mu mpuzamahanga turaze tubahugure tunabigisha usibye kubahugura urakoze cyane yego namwe murakoze umubavu TV online kandi aya makuru atariho mu Kongo gumu yageze kubobare bireba bose nk'ubutabera bwa kabi bukorera kuri tere ntibwakoreye kuri tere twe tuzanye ubutabera bukorera kuri tere birumvikana aho umuturage bamurengerera ikibazo kigarangira bakandika na rapora bene nk'ibi binkubaganyi abanshimutaga abo bamusoni nibo bananshimutaga yaho banshimutiye Remera yahamenya ate ko nasanze ariyo yajyanye imyanzuro muri Metropolitan Police aho banshimutiraga nakubisemo iminsi 120 yo kwa Gakinyi utayishizemo urumva n'ahandi na kami n'ahandi ubwo urumva abo atari bo mpunga abanyazi umutekano mwari mu mpuzamahanga nkashimutwa ubwo abaturage rubanda rwaragowe ndabarahiye baragowe barafika tujya kuganira na madamu nawe twumve kuntu ameze fast ready na warahari fast ready sho akwakira abanyamakuru muraho twabasuye rero murakoze kandi karibu ku banyamakuru twahoranye na perezida wa Rudarima twereka uburyo babarenganyije baraturenganyije rwose barakabya kuko ibintu byatangiye muri 2000 none bigejeje muri 2020 urumva ko ari akarengane k'ibihekane birakabije mubona usibye akarengane mwabonye se hari ahandi hantu utekereza ubona hari akarengane hari abantu babogize akarengane nk'uko mwagize cyangwa mwakanyuye nako ibihekane kararenze igihugu cyose se ahubwo abadata kwa akarengane nako kugira ngo usenyerwe amazu inzubamo n'izari zigutunze nk'ubu ngubu nk'abo bose birirwa basenyera ngo namanegeka kandi hariho aho usanga rwose nta naho bihuriye n'amanegeka ugasanga abo bantu barahohotewe kandi ntibana barabubakiye n'inzu nibura zo kugira ngo babemo ubwo urumva atari akarengane k'ibihekane ahubwo nasanze ari igihugu cyose rwose nubwo natwe twarenganyijwe ariko nasanze abanyarwanda ahubwo bafite ibibazo bikomeye cyane reka noneho twitunganye neza dutunganye ibyuma byacu hanyuma tuganire neza dutekanye